Zimura makuru ku buryo burambuye na makuru mu yo kugezwa nange Ivete Umutesi Agrino Alphonse twayirwa guverinoma y'u Rwanda yongeye gusaba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gushyira mu bikorwa amasezerano yose yashyizeho umukono ya Nairobi ndetse na y'u Rwanda kugira ngo amahoro ahinde mu karere yayisabye kandi kwirinda ibikorwa biganisha ku ntambara yeruye ni itangazo yasohoye nyuma y'umunsi umwe guverinoma ya RDC itangaje ko umutwe wa M23 iki gihugu kivuga kufashwa n'u Rwanda wanze kuva mu birindiro wafashe uwo Rwanda bakwiriye ibihano Alphonse Twahirwa yacishije amaso kuri iri tangazo Itangazo rya guverinoma y'u Rwanda rivuga ko kimwe mu byerekana ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ushaka intambara uko yicyuye bacanshuro ngo baze kuyifasha mu ntambara irimo Ibi ngo byerekana ko nta gahunda yo gushaka icyaganisha ku mahoro ubutegetsi bw'Ikinshasa bufite ku wa gatatu mu iki cyumweru Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Kongo Christophe Rutundura yasohoye itangazo avuga ko hashingiwe ku nama ya Rwanda ku itariki 23 Ugushyingo k'umwaka ushize umutwe w'M23 agomba kuva mu birindiro byawo byose biteganyijwe itariki ya 15 Mutarama uyu mwaka turimo uyu mutwe wamaze gutanga ibirindiro bya Kibumba na Rumanga bubishyikiriza umutwe w'ingabo z'akarere ka Afurika y'Iburasirazuba Ariko Kongo ntibishira amakenga ikomeza gushinja uwo mutwe gufashwa n'u Rwanda ni itangazo rinasozwa n'ubutumwa bukomeye wa Minisitiri Rutundura asoza ashimangira ko ijambo rya Perezidenti ubwo ari mu nteko rusange umuryango w'abibumbye ku itariki 20 Nzeri umwaka ushize aho yashimangira ko abaturage ba Kongo biyemeje kuri iyi nshuro guhirereza ku mutekano muke mu burasirazuba bw'igihugu cyacu ikiguzi byasaba cyose ni imvugo u Rwanda rwikijeho ko Kongo yabishaka kurugabaho ibitero mu itangazo guverinoma y'u Rwanda yasohoye kuri uyu wa kane yavuze ko mu gushingira ku itangazo ry'inama ya Rwanda yahaye agaciro ingingo zimwe izindi kazirengagiza nkana guverinoma y'u Rwanda ivuga ko itangazo rya Kongo ryirengagiza ingingo zimwe z'ingenzi mu byemezo by'inama yo mu gushyingo k'umwaka ushize ikanzurira kubisa n'imvugo zica amarenga y'ibitero bishobora kugabwa ku Rwanda mu gihe yasikomeje gufasha mu gushaka amahoro uburasirazuba bwa Kongo bamwe mu baturage b'iki gihugu baheruka gutegura imyigaragambyo yo kwamagana ingabo z'uyu muryango zirimo gucungera umutekano mu bice bya Goma Leta y'u Rwanda yavuze ko ari amayeri y'igisirikare cya Kongo na guverinoma yaho iri tangazo rya guverinoma y'u Rwanda rivuga ko intego z'iyo myigaragambyo isa niyo gutuma izo ngabo zitaha mu gitangazo rya Rwanda risaba ko hakomeza kohereza ingabo z'akarere ka Afurika y'Iburasirazuba rivuga kandi ko imyanzuro ya Rwanda yateganya mu byinshi birenze gusubira inyuma kuri iyi mitwe kuko harimo no gushyiraho uburyo bwo kugenzura ibice biba byari bisanzwe mu M23 bigahabwa izo ngabo zifatanije na MONUSCO ndetse n'itsinda ry'ubugenzuzi ryashyizweho leta y'u Rwanda kandi ivuga ko itangazo rya Rwanda risaba ihagarikwa ry'inkunga zose za politiki na gisirikare ku mutwe ugendera ku ngengabitekerezo ya jenoside FDLR n'indi mitwe itemewe yitwaje intwaro Kongo Kinshasa irimo kurenga kuri ibyo byemezo mu gukomeza guha intwaro no gukomeza gufatanya n'iyo mitwe mu kurwana mu burasirazuba bwa Kongo ni ko itangazo rivuga rivuga ko ibigeze ihonyora ry'ibiganiro bya Nairobi bigamije kwambura intwaro no gusubiza mu buzima busanzwe imitwe yose itemewe ndetse bibangamye umutekano w'u Rwanda muri iri tangazo kandi guverinoma y'u Rwanda yagarutse ku bacanshuro baheruka kwitabazwa na Kinshasa yavuze ko ari ikimenyetso cyereka ko Kongo irimo kwitegura intambara yo kuba amahoro umukuru w'u Rwanda Paul Kagame aherutse kuvuga ko niba ngombwa guhangana nabo u Rwanda rufite ubushobozi kandi buhagije muri iri tangazo kandi u Rwanda rwanavuze ko impunzi z'abanyekongo zisaga 75,000 rucumbikiye mu gihe mu nama y'u Rwanda hemejwe ibijyanye no gufata ibyemezo byose byafasha impunzi gutahuka guverinoma y'u Rwanda ivuga ko Kongo yasinye amasezerano na Nairobi na Rwanda ku buryo yari ikwiye kwita ku ishyirwa mu bikorwa ry'izi gahunda nyamara ngo yakomeje kugaragaza ubushake bwo kwivana muri ayo masezerano amahitamo ashobora gukomeza ubugizi bwa nabi n'umutekano muke ni mu gihe kandi ngo abaturage batishimiye ko yakomeza kubaho gahunda z'amahoro zinanizwa kuko bakwiye ibyiza biruseho guverinoma y'u Rwanda yakomeje kugaragaza ko Kongo ifite ubushotoranyi aho yakunze kurwitirira ibibazo byayo aho kubishakira umuti mu bihe bitandukanye mu mwaka ushize ingabo za Kongo zifatanije na FDL barashe ibisasu mu majyaruguru y'u Rwanda bakomeretsa abaturage benshi ndetse indege yayo intambara y'ubwoko bwa Sukhoi iherutse kuvogera ikirere cy'u Rwanda inshuro ebyiri ndetse yigeze kugwa iminota mikeya mu karere ka Rubavu reka dukomereze kuri inkuru ivuga ko abanyonzi bakora muri santire ya Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo binyuze muri koperative barashinja ubuyobozi bwayo imikorere mibi no kutabagaragariza uko umutungo wabo ukoreshwa ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo buravuga ko butari buzi iby'ikibazo ko ariko bugiye kugikurikirana kigakemuka ntirenganya sharire yarakomeza n'inkuru irambuye Iyo ugeze muri santire ya Kiramuruzi uhabona ku bwinshi urubyiruko rutwara abantu n'ibintu ku magare bakaba bakorera muri koperative STVK Twigire barashinja ubuyobozi bw'iyi koperative imikorere mibi kuko itabagaragariza aho imisanzu batanga ijya bakomeje kwibaza impamvu iyi koperative idatera imbere bakifuza ko iyi mikorere yahinduka twebwe ducibwa amafaranga no gusora turasora pe tukubahiriza ibisabwa nyine nk'uko wabitubwira hako wajya kureba ibintu akora ntubibone ubuyobozi bwari bukwiye kumanuka bukatuvugane ikibazo dufite ni iki imisanzu dutanga itagira icyo ikora ubwo nicyo tuba dushaka kumenya cyane kugira ngo
kumvuba sobanuro bwabyo turasaba kugira ngo badufashe baduhindure koperative noneho tuyitangire bundi bushya tumenye n'abanyamuryango dufite abari bo kugeza ubu ntago tuza abanyamuryango dufite abari bo tumenye n'umunyamuryango wari we kuko tudukora n'abantu benshi tuba dukora akazi kamwe atari abanyamuryango kandi tugakorana ariko twumva ngo dufite koperative ariko nta burengezi tugira imisanzu dutanga batubwira ko ngari yisora inzu bakoreramo mu banyamuryango barenga magana ane urumva ukubye nta amafaranga arimo Umuyobozi wa koperative CTV Katwigire Nkuru Nziza Seremani avuga ko abayibivuga ari abatagize icyo bayimariye kuko batanubahiriza ibikorwa byayo. Witwa ngo ni umunyamuryango utatanga umusanzu utatanga ikisogo ni umunyamuryango. Atubahiriza ibikorwa bya koperative ntabwo ari umunyamuryango. Ikikora mwese ko nta nzu tugira tukaba dufite abakozi bahembwa bumva ko yajya he. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage madamu Mukamana Marcelina aravuga ko ubuyobozi butari buzi by'iki kibazo ko ariko bugiye kugikurikirana kigakemuka icyakora agasaba uru rubyiruko ko rudakwiye gutinya kujya mu makoperative kubera ko hari abangiza umurongo wayo kabamara impungenge ntabwo urubyiruko rukwiye gutinya kujya mu makoperative kubera ko hari ababyangiza amategeko arahari kandi arasobanutse n'ubuyobozi barahari kugira ngo bushyigikire ayo mategeko koperative ibereho guteza imbere umunyamuryango ntabwo ibereho guteza imbere abantu bamwe bayigize yaba ari abari muri komite cyangwa umuntu ku giti cye iyi koperative ivugwamo ubuyobozi bukekwaho imikorere mibi igizwe n'abanyamuryango basaga 250 buri wese yishyura umusanzu w'amafaranga 800 buri cyumweru ikaba imaze imyaka irenga 6 ibayeho ni kenshi hagiye humvikana imikorere idahwitse muri amwe mu makoperative abanyamuryango bagashinja ubuyobozi bwayo imikoreshereze n'imicungire mibi y'umutungo wabo bigakemurwa n'inzego zibifite mu nshingano. Ntirenganya Charles Flash TV. Urakoze cyane Ntirenganya Charles. Bamwe mu bacuruzi bo mu Rwanda baravuga ko nubwo isoko rusange rya Afurika ryatangiye gukora kugeza ubu batarasobanukirwa neza ibijyanye naryo. Urugaga rw'abikorera mu muryango Afurika y'Iburasirazuba rugaragaza ko hari inyungu nyinshi ziri mu isoko rusange rya Afurika ariko ngo ikibazo abacuruzi benshi bo mu bihugu bigize yase ntibazisobanukirwa. Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda mu Rwanda yivuga ko yatangiye kumenyekanisha isoko rusange rya Afurika n'inyungu zirimo. Daniel Hakizimana. Imyaka ibiri irashize amasezerano y'isoko rusange rya Afurika atangiye gushyirwa mu bikorwa. Mu ntego za mbere z'iri soko ni ukongera ubucuruzi hagati y'ibihugu bya Afurika ndetse hakagabanywa amafaranga atangwa mu kuvana ibicuruzwa mu gihugu kimwe cya Afurika bijya mu kindi ku rugero rwa 97%. Nubwo bimeze gutya ariko bamwe mu bacuruzi b'abanyarwanda mu ngeri zinyuranye bagaragaza ko nta makuru ahagije bafite y'uburyo babyaza umusaruro iri soko rusange rya Afurika. FCTA irahari ni ibintu byiza ariko hari n'uburyo igihugu gikoramo cyane cyane abacuruza hagati yabo. Ubwo rero gukorana nabo nicyo cy'ingenzi. Umenye ukorana nawe tuzakorana gute? Urumva nyine iyo habayeho isoko rusange rihuza ibihugu byinshi habaho kunguka ubumenyi ukareba uburyo ki abandi bacuruzi cyangwa se abashoramari bo mu bindi bihugu bakora. Icya mbere ni uko nyine abantu bashinzwe guteza imbere amabizinesi bagomba kwegera abantu bakiri batoya bataragira nyine bataragura business zabo bakabaganiriza bakabatiza n'ibitekerezo bitandukanye nyine ku buryo umuntu yagera kuri iryo soko. Ikintu abayobozi bacu bagomba kudufasha ni ugukora sensitization bakamenyekanisha amategeko agenga ubucuruzi bukubiye hamwe. Urugaga rw'abikorera mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba East African Business Council narwo rugaragaza ko ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano y'isoko rusange rya Afurika rikomeje gukomwa mu nkokora n'uko abanyafurika benshi by'umwihariko bacuruzi yaba bato n'abanini batarifiteho amakuru ahagije. Denis Karera ni umuyobozi wungirije w'uru rugaga. Umuntu wahinze ibitoki byinshi ari ikibungo samuya akagira imineke akagira amafuruti menshi cyane ayagira ate ayohereze mu kihe gihugu quickly ku giciro cyiza cyangwa kigabanyije afatanye nande akoresha igihe ndetse ese hari kago Rwanda yabari hano kago yarabonetse ibiciro byayo ni bingahe ikiro cya soma one ton from here kugera muri Mali cyangwa kugera muri Togo
nangahe. Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda mu Rwanda nawe yemera ko abacuruzi benshi b'abanyarwanda badafite amakuru ahagije ku nyungu ziri mu isoko rusange rya Afrika, icyakora ngo ubu yatangiye urugendo rwo kuzimenyekanisha. Antoine Kajangwe ni umuyobozi mukuru ushinzwe ubucuruzi n'ishoramari muri Minicom. Abacuruzi barimo baragenda babyumva buhoro buhoro, kandi turizera yuko uko tukomeza umwaka ikomeza inyuraho nuko nabo bazagenda babyumva kurushaho bakexpandinga. Ikintu cya mbere rino risoko rusange rigamije ni gukuraho imisoro ku bicuruzwa mu bihugu byose byasinye ndetse birimo no kwimplementinga ino agreement, bivuze yuko nimba ibihugu bitarimo biravanaho imisoro, barabyemeye barashizeho umukono kuri ayo masezerano. Nibyo twavugaga, biragoye yuko leta yagira ubuvugizi itabimenye. So icyo twashishikariza abacuruzi aho bari hose, iyo bahura n'izo mbogamizi, ni kuzimenyesha, ni kutwegera twebwe nka Minicom cyangwa se izindi nzego za leta zishinzwe ubucuruzi cyangwa zikora mu bucuruzi, zikabamenyesha kuri iki kibazo. Umwaka ushize ibihugu 8 birimo n'u Rwanda byatangije gahunda yo koroshya ubucuruzi hagati yabyo hagendewe ku masezerano y'isoko rusange rya Afrika. Kuri ubu urugaga rw'abikorera mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba, East African Business Council, ruri mu biganiro n'abacuruzi b'abanyarwanda, aho aba bari gusobanurirwa uko babyaza umusaruro isoko rusange rya Afrika. Daniel Hakizimana, Flash TV. Urakoze cyane Daniel Hakizimana. Ihuriro ry'abahinzi mu Rwanda ravuga ko rihangayikishijwe n'umusaruro ukomoka ku buhinzi ushobora kuba muke bitewe n'uko intego ya leta yo kongera ubuso bwuhirwa utaragerwaho. Minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi ivuga ko iyo ntego yo kuba ubuso bungana n'hegitari zisaga 100,000 z'ubutaka buhingwaho buzaba bwuhirwa itazagerwaho, bitewe n'ibibazo birimo indwara z'ibyorezo byibasiye isi n'ikiguzi cy'ibikoresho byifashishwa kiri hejuru. Tito Dusabiremo. Yihabura umwaka umwe ngo intego yo kuba ubuso buhingwaho bwuhirwa bube ari hegitari zisagaho gato 100,000. Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ivuga ko kuri ubu ubwo butaka ari hegitari 70,000. Icyakora iyo minisiteri ifite icyizere ko hazabaho guhanyanyaza mu mwaka umwe hakiyongeraho hegitari 18,000. Nubwo ntako batagize, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi Dr. Ildefonse Musafiri aherutse kubwira televiziyo ya leta ko intego yari yihawe itazagerwaho kubera ibibazo birimo n'ikiguzi cy'ibikoresho byifashishwa mu kuhira kiri hejuru. Intego ntawe tugezeho neza ko ntawe turi kure cyane, nta kindi kikorerwa n'amafaranga, n'ibyo bikoresho bijyamo n'amafaranga. So wenda kugira ngo bumve ikiguzi cyo kuhira biriya binini bihenze nabyo bibyuhira hanini. Hegitari imwe nibura isaba nka miliyoni 20 z'amanyarwanda. Hegitari imwe. Hari gisa no gushidikanya ku ihuriro ry'abahinzi bibumbiye mu rugaga imbaraga ku kuba ubwo buso bw'ubutaka bwuhirwa kugeza amaginga ya bwuhirwa koko, ukurikije ibibazo biri mu kuhira kuri ubu. Bwana Jean Paul Munyakazi uyobora iryo huriro ararondora bimwe muri ibyo bibazo. Nimba moteri ikoreshwa mazutu cyangwa esanse leta yarashyizeho nkunganire, ari ugasanga ya esanse kubera guhenda kwayo ibyo umuhinzi ashoramo adashobora kubigaruza, mu by'ukuri icyo ubwabyo ni ikibazo, kuko mazutu irahenze, isaba mazutu nyinshi, ariko wajya kureba ugasanga ibyo umuhinzi yashoyemo ntashoboye kubirekipera. Utumashini twagiye tugurwa mbere turabitswe, tukaba twaratanze rero isura itari nziza kugira ngo abandi bahinzi bashobore kubyitabira bitanga umusaruro ku buryo bugaragara. Abahinzi bo mu bice bikunze kwibasirwa n'izuba kandi nta buryo buhagije bwo kuhira bafite, nabo bagaragaza ko bakunze guhura n'ibihombo bishingiye ku kurumbya kubera guhinga bateze amakiriro ku mvura bakayiheba. Abana bo mu karere ka Bugesera. Tugerageza guhinga imyaka ikuma kenshi ikarumba, leta ibidufashijemo byashoboka ku buryo twajya tugira ikadutera inkunga ya y'imashini zikurura amazi. Abahinzi bo mu karere ka Bugesera, ingaruka y'iri zuba n'inzara, ariko tubonye nk'abadufasha bakaduha nk'ibintu tugahinga tukajya tuvomerera twabaho neza. Kohereza amazi mu mirima byafasha abaturage kurwana n'iyi nzara ihanganishijwe n'ibihe by'izuba. Kuba ubuso buhingwaho bwuhirwa bushobora kutiyongera ku muvuduko ukenewe, ihuriro ry'abahinzi iribibonamo impungenge z'ubuke bw'umusaruro. Bwana Jean Paul Munyakazi ni ukomeza. Umusaruro muri rusange uzaba mukeya cyane ugereranyije n'uwo abantu bari bitezeho, cyane cyane ko habaye amapfa ku buryo bugaragara, habaye izuba mu duce tw'amajyepfo, mu duce tw'iburasirazuba, ku buryo rero ubona yuko umusaruro cyane cyane w'ibishyimbo
ibinyamisogwe byose muri rusange umusaruro uzaba mukeye. Icyakora Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi itanga icyizere ko nyuma gato ya 2024 hari ubundi buso bwuhirwa buzongerwa. Muri rusange hegitari 500,000 z'ubutaka buhingwaho mu Rwanda nibwo bukenewe kuhirwa. Biteganijwe ko bizagerwaho nibura mu myaka 2027 iri imbere. Tito Dusabirema, Flash TV. Amakuru yacu reka tuyakomereze mu ntara y'Iburengerazuba. Hari abatuye umudugudu wa Kamonya, Kagari ka Ndeza, Umurenge wa Ruharambuga, ni mu Karere ka Nyamasheke, bashinja umuyobozi w'uyu mudugudu abadaso n'ushinzwe umutekano gukubita abaturage. Umunyamakuru wacu mu turere twa Nyamasheke, Sitio Nduri, yaganiriye n'umuryango uvuga ko abayobozi babakubise bakabavusha amaraso ubwo abayobozi bari bagiye kwishyuza amande y'uko umugabo muri uyu muryango atarayirondo. Ubuyobozi bw'Umurenge wa Ruharambuga buhakana ibivugwa n'uyu muryango, bavuga ko nta muntu n'umwe wakomerekejwe, ko ahubwo bagiye gutumiza uyu muryango ngo aguze wishyure amande. Sitio Ndori afite inkuru irambuye. Ingo byabereye mu mudugudu wa Kamonya, Kagari ka Ntendezi, muri uyu murenge wa Ruhambuga, aho Wizera Marie Grace n'umugabo we Nkuru Nziza Sharire bavuga ko abadaso, umuyobozi w'umudugudu n'ushinzwe umutekano, babahohoteye bitwaje ko uyu mugabo atarayirondo. Noneho baraza batangira kubaza umugabo wanjye ngo ntiyarayirondo kuwa mbere, arababwira ati ariko njye nagiyeyo. Nagiyeyo mbura abantu ndatahira ndo ntagurirarwa n'umuntu umwe. Umudugudu arahagaze hafi yanjye, utekana ahagaze mu muryango w'inzu, undi nawe ahagaze ku muryango w'igikoni, undi ahita aza hepfo bamushyira hagati. Umwe abwira undi ngo nimugafate, baramufata. Noneho ndababwira ati rero noneho nimukore icyo amategeko ateganya, ngo nukuguhana nyine ngo namane bati nimpe gitansi. Gitansi barayibura ngo turakujyana. Bati murajyana se gute? Ko ndimo gukundura, ngiye gukundura kandi nkaba nemera amande ko muhamya ko wenda ntariraye, kandi ngiye nkabamya ko nariraye, muranjyana hehe? Baratangira kunkurura mu mikandara, barankurura barankurubana. Guhera ubwo ngo nibwo habaye ubushyamirane, umugore ajya gukiza ngo nawe arakubitwa nk'uko bakomeza babisobanura. Bamfashe rwose dore bari kugenda bantera amajido, dore ibi ni inkweto zabo. Bamufashe ari babiri batangira kumukubita. Noneho batangiye kumukubita, harimo umudaso umwe amukubise urushyi, umutekano nawe ahita azamo ajemo baratangira wa wundi uwo ngo baratangira nyine barakubitagura. Uwo mudaso yankubise uwo wundi, n'ubundi umwe yankubise inkoni, undi yankubise urushyi. Uwo mutekano we yaragiye no kunduma nuko nahise nkururamwe akaboko. Iyi ngiyi ni inkoni umudaso yankubise, niba ngo yitwa Nshimiyimana. Batabaye kubera baba bagiye mu mirimo, umudamu ubonye bagiye kunyica yaje aza kuntabara. Aje kuntabara harimo umudaso umwe ufite ikibando akimukubita mu mutwe, ubonye amarasaje bahise bandekura. Irabase yo ni umuyobozi w'umudugudu wayinkuse mu mutwe, bari banize mu ntuza bankubita ikintu hano mu mutwe, sinamenya ari igiki. Gusa mu mashusho yafashwe n'uyu mugore wa Sharire agaragaza umudaso afite inkoni, gusa Mutwara si bavuga ko atabibonye, ahubwo yahurujwe asanga byabaye. Nyine uyu mubyeyi afite ikiriya gikomere, ambwira ko ari umudaso umukubise, nsanga n'umugabo ari gusubiza inka mu nzu nyine. Reba mbona nyine bose bavundaguritse, cyakora kuko ntari impari ntabwo namenye uko byagenze, ariko ikigaragara cyo nuko byabaye nyine. Ntakiruta Imana Gaspari, umusigire w'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruharambuga, avuga ko nta wakomerekeje undi, ahubwo daso zahise zitabara. Amera naje ngo ngeze nk'umuteramirane, ariko urwego rushinzwe umutekano bahise dusubira inyuma cyangwa nta gikorwa na kimwe babashije gukora. Ko nasanze bafite ibikomere, ayo mashusho ayo mashusho ntabwo tuyayemera, ntabwo tuyemera nkabo, kuko urwego rwacu rw'umutekano basubiye inyuma, ruhagarika ngo urabyumva nyine, rumaze kumusobanura ntabashe kubyumva, ntabwo rwakomeje gutsimbarara. Si ubwa mbere bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze ndetse n'abadaso bashinjwa n'abaturage ko babahohotera, ndetse hari na bamwe bagiye bagezwa imbere y'ubutabera. Ngendi Sitio Ndori, iyi ni Flash TV mu Karere ka Nyamasheke. Tugarutse mu mujyi wa Kigali, bamwe mu baturage bo mu murenge wa Gitega barasaba ubuyobozi kubakorera ruhurura y'amazi ikomeje gutwara ubuzima bw'abantu ndetse ikanabasenyera. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buvuga ko iki kibazo kizwi kandi ko hari igice cyakozwe, ndetse ko bafite gahunda yo gukora igice cyasigaye, gusa ntibatangaza igihe imirimo izatangira. Eminante Umugwaneza.
Nabatuye mu mudugudu wa Rugari akagari kakora umurenge wa Gitega bavuga ko ruhurura ya mazi ikomeje kuba ikibazo kuko ikomeje kubasenyera amazu ndetse igatwara ubuzima bw'abantu. Abaganira n'itangazamakuru ryacu bavuga ko iruhurura ikeneye gusanwa byihutirwa kuko ubuzima bwabo buri mu kaga. Turasaba ubuyobozi bw'akarere ko bwadufasha muri kino gikorwa kugira ngo kibashe guca mu mucyo kigende neza kugira ngo abantu bagwamo bareke kugwamo. Murabona ahantu hose ukuntu byagiye bigenda, abantu benshi barimutse kubera iyi mazi. Icyo nifuza ni uko mwadukorera ubuvugizi bakabaza bakubaka ahantu, kuko urabona abantu benshi byagiye byangika nta bapangaye bakiboneka. Abo baturage barasaba ubuyobozi burebwa n'iki kibazo kugikemura, iyo uruhurura igasanwa kandi igakorwa mu buryo bwizewe ku buryo itazongera gusenyuka nk'uko byagenze. Ariko iyi mazi ntabwo yubatswe mu buryo bukomeye, bagiye bafata nk'itaka bakagenda barunda ahandi hagiye hasaduka harimbuka. Urabona itaka ntabwo ryafata irindi, nta kintu bagiye batebezamo ngo gikomere gifate hakurya no hakuno. Ni ibitaka batsindagiragamo noneho ya mazi ikazi karenga ikajya muri ya mazi igahitira iduka. Umuyobozi ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo mu mujyi wa Kigali Dr. Melari Mpabwa n'amaguru avuga ko iki kibazo cy'iruhurura ya mazi kizwi kandi ko barimo gushaka umuti urambye w'iki kibazo. Ruhurura ya mazi ni ruhurura ikora mu mirenge myinshi yo muri aka karere ka Nyarugenge. Muri gahunda rero dufite nk'umujyi wa Kigali n'ubundi ni ugusegasira ira ruhurura ndetse no kuzayubaka mu buryo burambye, ndetse byanashoboka ikaba yakubakwa mu buryo bunafasha kugira ngo ibe ibereye koko aho iherereye. Ruhurura ya mazi yubatse yagamije guhinzira amazi yaturukaga ku misozi itandukanye mu mujyi wa Kigali. Kuri ubu bice byayo byatangiye gusenyuka binasenye zimwe mu nzu z'abayituriye. Uretse ruhurura ya mazi, umujyi wa Kigali uvuga ko ufite gahunda yo gukora indi miyoboro 8 y'amazi y'imvura hagamijwe kurinda abaturage ibiza. Eminante Mugwaneza, Flash TV. Inangire dusoreje ya makuru yacu, turabashimiye mwese kumanya natwe muri ya makuru. Nshimiye na bagenzi banjye bamfashije kugira ngo abagereho. Jyewe na Rivette Umutesi, yaregura Alphonse Twahirwa. Mugire ijoro ryiza.